Uwimana Julien utabaza nyuma yo gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ubugira kabiri na Rose Young Lee wamukoreshaga ubwo hubakwaga ikiraro cya Nyabugogo cyambuka mu Gatsata amubwiye ko natabikora azamwirukana mu kazi atangaza ko ibi byabaye ataranuzuza imyaka y'ubukure. Twakoraga mu gasyate turimo kubaka ikiraro ndi umukozi utekera abakozi mu gikoni abakozi b'abashinwa babo. Hashize nk'ukwezi arambwira ati rero kugira ngo ukomeze akazi ngomba kuryamana nawe. Nta kintu nyine nari mfite nambwira ati se ni wamuganirika ngende ndyamane nawe kuko yambwiye ngo ari bunyirukane. Bitewe n'ubukene nari mfite ndagenda nyine turaryamana. Weya yabwiye umushoferi we aramubwira ati genda. Yitwaga Oscari. Aramubwira ati genda umbwire uriya mukobwa kuko mushaka nimugoroba. Arambwira ati nimugoroba uze kunsanga mu rugo Indera aho batahaga ndagenda. Arambwira ati rero kugira ngo uze gukomeza akazi niko turi buryamane turaryamane. Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe? Nifite 17. N'icyo gihe waraye ngo cyangwa umaze kuryamana urataha? Naraye umushinga twabyamye ku itariki 26/06/2018. Twabonanye nyine ngiye kumusaba akazi arakama. Hashize nk'ukwezi arambwira ati rero kugira ngo ukomeze akazi ngomba kuryamana nawe. Nayo ko nta kintu nyine nari mfite nambwira ati se ni wamuganirika ngende ndyamane nawe kuko yambwiye ngo ari bunyirukane. Bitewe n'ubukene nari mfite ndagenda nyine turaryamana. Njyewe akazi yampaye nawe gutekera abakozi babo. Weya twakoraga mu gasyate turimo gukora ikiraro. Wakoraga iki? Njyewe njye rero nambwiye ngo ninekere abakozi nyine babo. Hanyuma se yaje kugusaba ko mwaryamanye imbere y'uko aguha akazi mwaryamanye nyuma y'uko aguha akazi? Nyuma y'uko ampa akazi. Hari hashize iki kingana cy'ukwezi? Yari hashize icyumweru. Hanyuma abigusaba byagenze gute se ntabwo yaba yaragusindishije byagenze gute kugira ngo ati ndashaka ko turyamana? Weya yabwiye umushoferi we aramubwira ati genda. Umushoferi we ni indi mutwe? Yitwaga Oscari. Aramubwira ati genda umbwire uriya mukobwa kuko mushaka nimugoroba. Ndagenda nyine ndamubwira se aranshakira iki. Umushoferi aramubwira ati genda urakimenya. Arambwira ati nimugoroba uze kunsanga mu rugo Indera aho batahaga. Ndagenda akazi karangiye nka 12 ndagenda. Arambwira ati rero kugira ngo uze gukomeza akazi niko turi buryamane turaryamane. Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe? Nifite 17. Hanyuma wakoraga utaha he ubusanzwe? Nakoraga naka umurima mu rugo. N'icyo gihe waraye ngo cyangwa umaze kuryamana urataha? Naraye. Nararaye. We yambwiye ati akazi nikarangira uze tugende. Kuko yari afite imodoka turagenda. Yagiye gutwara imodoka? Imodoka ye. Mwaryamanye rimwe rihita gutinda cyangwa mwaryamanye kenshi? Twaryamanye kabiri. Rihita gutinda? Ku nshuro ya kabiri. Kugeza kuri ubu ngubu rero tubwire uratashye mu rugo umaze kumenya ko twise wahise ubibwira ababyeyi byagenze bite? Ntabwo nayo mubwiye mama ko nari mfite ubwoba nyine bitewe n'ubuzima twari turimo. Banza utubwire mbere wamenye ko twite gute? Namenye ko ntwite nyine numvise nyine umubiri wanjye warahindutse njya kwa muganga. Njya kwa muganga barambwira ngo ndatwite. Ndavuga ati se uko ntwite n'ubundi bigenze gute? Umuntu naziranye nawe ari ubwa mbere mubonye bitabigenza gute? Mbanza kubihisha mu rugo. Mu kubihisha mu rugo nyine mama noneho ngisha umukobwa inshuti yanjye inama. Arambwira ati genda ubanze ubibwire uwo mugabo wumve icyo yagufasha. Ndangije ndagenda ndabimubwira nawe ati rero ngiye ndatwite. Arambwira ati se nimba utwite hari ikibazo? Arambwira nta kibazo ariko mfite ikibazo cyo mu rugo kandi n'ibindi bikoresho ntabyo mfite. Arambwira ati genda uba wicaye mu rugo noneho n'ababyeyi bawe uzeye babwire. Ndagenda ageze mu rugo ubwo sinabibabwiye nyine ko n'ubwoba nyine. Mama hashize igihe ishize nk'amezi hashize amezi arindwi inza kubibwira mama ko ntwite. Mu kubibwira mama arambwira ati ngiye sinakwicana nawe namwe dufite w'umwana. Nyuma y'amezi arindwi ntabwo yari yakamenye ko utwite? Mama oya ntabwo yari abizi. Narayihishe. Hanyuma umaze kubimenya umaze kumubwira yabyakiriye ate byagenze bite? Nyine nk'umubyeyi yabyakiriye nabi. Arambwira ati se ugiye kubyara ufite imyaka 17 koko? Ati se umuntu aragutinda ninde? Imba ndayimubwiye ko yari azi aho nkora ariko atazi wowe yuko nyine twaryamanye.
arambwira ati rero ngiyewe nako ndee na bushobozi mfite tugende njye kugura umushinwa agufasha gwa amafaranga uzagura imyenda y'umwana tuba turagiye mu mushinwa bwo gategeye sindabana amafaranga yuko nzabona mu kwezi gutaha mama nyine biramurakaza batse mu kwezi gutaha isaha ku isaha ushobora kubya na wamenye ajya kuri ofisi yaho indera agiye indera avuga ikibazo cy'inyine uko kimeze kose nambara mu bwati wowe ufashe 840 ugende ugire ushake umwana ibikoresho none namara kubyara tuzamufasha umwana babara duhaye turatashye dutashye ashize nk'icyumweru mba ndabyaye ko nabyarira amezi 8 n'yandi n'indi minsi maze kubyara baraza kunsura na baraza yaje kwa muganga abona umwana nyine n'abashinwa kuri ofisi bakuru baraza barera basanga umwana n'uwabo arangije arambwira ati rero ngiye ugiye mu rugo tuzabyigaho uko nzamufashe ubwo mama nyine ashize ukweza bati se bino binago byazavamo ati umwana niyandikishije nageze gute reka ngiye kubibwira kuri ofisi nanone numve icyo bambwira abagiyeyo mu kujyayo baramubwira ati rero uba wihangaye mama nyine azamura mari ati ndi umufungishe kumenya umwana nyine afite imyaka 17 18 ati ntago ngiye nabyihanganira niba mutamufashije ndi umufungishe arakivuga gutyo baramukikishije aragenda kugenda sinongeye kumubona mama nawe nyine ashize nk'amezi angahe 5 baramufunze ubwo uko ngiye kubibwira kuri ofisi amubwira ati se mwazamfashije ko n'umubyeyi yamfashaga ko nawe uhari basi mukamana akazi nirerera umwana barambwira ati genda ariko tuzakubwabwa nebwaga abasekretere wawe harimo Liliane na Bagutave Liliane hamwe na Bagutave barambwira ati rero genda wowe bari banasanzwe banazi icyo kibazo bari bakizi n'abanyarwanda barambwira ati rero genda genda tuzabibwira abakuru ndagenda bakambwira ko ngiye ati reka ntabwo barambwira baduhe igisubizo ntabwo baduhe igisubizo ubwo nyine ngiye mu kwa 12 umwana wanjye arwaye nabwira ati basi ni mu ubufasha bw'umwana wanjye arwaye amara bashaka kuzamubaga bakayongera barambwira ati rero watu wa mukobwa we aha ngaha mu bantu bagutenda nawe hari umushinwa yaragiye Liliane na Bagutave ati rero wowe uzajye kurega ushaka kuko ubu umushinwa yaragiye nawe hari kandi nta kintu twagufasha kampani ntabwo yagutenda nabwo se kambe basi ko mwamfashije bwa mbere neza mwamfashije bwa mbere adahari ati reka reka kagenda uzajye kurega aho ushaka baba umwe ubwo mbangishije inama nambwira ati uzajye kuri ofisi yabo nkuru mu Kiyovu mbangiyeyo mura n'undi mugabo witaho gutave bitarambere arambwira ati rero mukobwa twebwe nta kintu twagufasha uzajye kurega aho ushaka ikirego cyawe turakiza ahantu hose bari tumenyesheje ko ari umukobwa wabyaye n'umushinwa ariko ntabwo ngiye mfite ubushobozi bwo kujya kubibwira abashinwa ngo umushinwa ngo wagutenda uko ngiyeyo bakambwira ati uzajye aho ikibazo cyabereye ubwo nagera bakambwira ati subirayo wowe uzajye kureka kuri polisi ntacyo twagufasha hanyuma haba hari igihe mwigeze mushaka kujya kurega gutanga ikirego kuri polisi cyangwa se RIB uwo mushinwa gihari bakababuza mama yize kujya aravuga ati kuri Kicukiro nyine kuri RIB ya Kicukiro aravuga ati rero ngiye mfite ikibazo cy'umushinwa agihari mfite ikibazo cy'umushinwa wanenda umwana badusaba ibyangombwa nyine twabyareho byose turabibaha niyo mama nawe agiye nyine kuvuga icyo kibazo uko cyagenze kuri ofisi iri gukunda ndiwe kubunda kuko bamfasha ariko ubwo yafashe icyo cyemezo cyo kujya kuri ofisi avuye kuri polisi kuri polisi kuri aho ngaho kuri ofisi y'abashinwa baramubwira ati rero twebwe genda twebwe umushinwa yagiye nta kindi none kuri polisi batubwira ati rero mu gihe umushinwa adahari kuri RIB yaho mu gihe umushinwa adahari ikibazo cyanyu ntacyo twagikoraho ariko ati niyo cyamara imyaka ingahe umushinwa yaraje mwazatubwira tukagikemura kuri bacikira iyo urebye ubona waratereranywe bimeze gute ngiye narateranywe gute kuko umwana
agira uburenganzira bwe nk'uburenganzira kwandikisha ku murenge ubu ngubu na ubu mvuga ko na ko mu Rwanda tutemewe ko nta muntu w'umuzi batanishije mu ndangamimerere kandi akeneye no kwiga kuba nana uko mbabwira ikibazo cyanjye kugira ngo bamfashe bakanirerana kandi ari umwana wabo bazi ikibazo ndumva ari akarengane kuri polisi nawo ndumva nabwo wenda bajya kumvuganira isisi tugize banamvuganira avuga ati duteye intambwe tugende tubaze uko byagenze ntabyo bankoreye ahubwo ngwe ngo ningende igihe umushinwa azazira nzase kubabwira kandi umushinwa sinzi saa azazira sinzi n'umunsi kuri ubu icyifuzo cyawe ni iki wumva wafashwe iki ngiye numva nafashwe ngiye numva nshaka yuko umwana wanjye yabona kivugira akavuzwa yarangiza akabana n'imibereho yo mu buzima bwe busanzwe ariyo kwiga hamwe no kurya kugeza kugaruka ku mibereho yanyu none mubayeho mute na cyane ko uriya mu mama aho wavuye twavuganye kambwira yuko ngo yagufasha ameze nk'ugutoroguye ku muhanda tuhe ishusho y'ubuzima bwawe nyuma y'uko n'uwo guteye inda aburiwe irengero yaburiwe irengero mama baramufunga amaze kumufunga mfite basaza banjye bane ndavuga ati se ko ndiye amaze kumufunga bose bazi bateza cyamunara ibintu byose mu rugo ubwo ubuzima barahagaze ntangira nyine kurara ncumbika ahantu ndakodesha imba ndindera nyine hafi yaho kuri ofisi yaho ubuzima nyine bumbana ikibazo umwanya gukora ikiyede nkatwara n'umwana rimwe na rimwe ku muntu nkundi w'umubyeyi akambwira ati rero turagufasha umwana mushyire hariya ukore mbona nabwo ubuzima buranshanze ikiyede cya rimwe na rimwe inza guhura n'umuntu wataga andi gahanga arambwira ati ise ya ubundi nka sinikuna bivuga esanda nicaye ku muhanda hari ako 15 ndera arambwira se mubyeyi ko bucangaha hari nka saa moya ndamubwira afite ikibazo inzu y'abandi niyishyuye kandi bamukunyishyuza ku nabi ariko ndabuze aho njye nta hantu mfite ho guhungira hamwe na hamwe ati ngwino tujyane ujye mu rugo uzakora akazi ko mu rugo none n'umwana wawe umurera ko njye nabwo nzaguhemba uko nene mfite ahantu njya nta nari mfite navuga ati gende nta kibazo umwana wanjye abone cyo kurya ntaharyama imbanje muri gahanga gutyo arangije nawe hashize nk'amezi abiri arambwira ati tugiye kujya hanze wowe ishaka ahantu waba ntaho ndashaka ko nyine yamaye amafaranga make yategeje nshaka ahantu uba noneho nawe ukomeze ubuzima nubona ibiraka uzajya ubikora ubwo nyine abaragiye macatse ahantu mba mu gushaka ahantu mba nabwo nyine kwikodesheza birananira kuko nta hantu mfite wo kujya n'umwana w'uruhinja nta hantu mfite wo gusiga umwana mutoya nyine nabyo bihananira bansohora mu nzu hari icyo usaba iyi kampani yakoreshaga uyu mushinwa na cyane ko ariyo yagize uruhare mu gutuma umugabo wawe acika ngenda isaba yuko bafashe umwana akiga akanamuvuza ubona hari uruhare bafite mu byakubayeho bararufite ko baba rufite ni gute umuntu agiye kubaza kuvuga ikibazo cy'umuntu wo kugira ngo bagikemure ahubwo bagatamo kugira ngo nyine ahunge kugira ngo batamufungisha noneho niyo ngiyeyo abasekretere babo ntibemera kuvugana n'umushinwa ubona tuvugane amakane cyangwa nyemerere ahubwo barabizinzika bakambwira ku marembo ati subirayo tuzabivuga ati kandi ntuzagaruka ahangaha uzaduma kuri telefone kandi ati tuzagira twumva umushinwa wahamagaye yuko ufite ikibazo runaka bizaba nabi wabimbwiye ni sekretari wawe witwa Liliane banagutera ubwoba banira bwambwira ati nitwumva bavugishije n'umushinwa runaka tubizaba nabi ati tegereza ikibazo cyawe tuzagikemura bihangana uyu mwana agize imyaka 3 nta kintu baranyemura agiye kuzuza 4 mu 6 turabakoze cyane namwe murakoze.
Akomeza avuga ko nyuma yaho umubyeyi umwe yari afite ari we nyina yaje kumenya ibyabaye ku mwana we, yagiye kurega uyu mushinwa ko umwana we yahohotewe akiri muto ngo yaje gushukishwa ibihumbi 840 anabwirwa ko bazita ku mwana we. Gusa ngo nyuma yo kubyara Rose Yangri bamuherutse yaje kureba umwana bamubura ubwo kugeza ubu akavuga ko yanatereranywe n'inzego zitandukanye. Mubwo yuko ntwite arambwira ngo azamfashe, mama arambwira ati bino bintu ntabwo twabyicana ku myaka 17 ufite rekati yo kubibwira kuri polisi. Bama 840 ngo nyine nitegura umwana igihe nzabyara nzamubwire. Yagiye amaze kubyara umwana afite nk'icyumweru yaramubonye aramuzi. Ubwo mu kugenda gutya nyine nsubiye yongeye kuba ku bufasha barambwira ngo nta kintu bamfashe umwana mu gihe isadahari, ngo nzajye kuregaho nshaka cyangwa nzajye kuri ambasade nta kintu bamfashe mu gihe isadahari. Ubwo nsubiye 2021 mbabwiye ikibazo cy'umwana wanjye afite ikibazo cy'amara bashaka kuzayongera, barambwira ati icyo kibazo turacyumva ariko ihangane tuzakivuga ku bashinwa bakuru. Kugeza na n'ubu rwa bambwira ati tuzakubwira kandi sinifashije nta kintu mfite na kimwe naho mba ni umuntu ucumbikiye. Nakimenyesheje RIB irambwira ngo ntabwo yakurikirana ngo umuntu uri hanze ngo nzajye kuri ambasade cyangwa ngo nceceke kuko kampani ntabwo ariyo nindi. Ibyo kurya birangora kuko ntabwo arya nk'iby'abandi. Ubushobozi mfite nkora ikiyede rimwe na rimwe. Nkinjya gukora ikiyede naramutwaraga nkamukiza hariya ku muntu wundi wo mu boss mwiza nkabona gukora ikiyede. Kivuga cyane ni ko njyewe mwambarize iyo kampani impamvu batanyereka se kandi bafitemo uruhare kugira ngo agende kandi umwana akeneye uburenganzira bwe ari mu ndangamirire niyanditse ari mu bushobozi bwo kumurira nawe nta kintu bamfashe. Mukambariza impamvu cyangwa bakambara nimero ze tukaba twivuganira bakamfasha nkarera umwana. Nazo barazikwiye barazinyimye yagiye atagusezeye. Ndasaba abaturarwanda ko koko yandenganura ku mwana nga ikamfasha nyine ya nkarera umwana nyine wanjye akari ababa bakandenga nuko ndemukarengane. Kuba ngenda ku maofisi yose bakanira utwatsi sinye ndenga kuri gate basi we navuga n'abashinwa bakuru barambwira ati genda we tuzakibwira tuzakubariza abashinwa bakuru nyabadukuriye. Avuga ko uko bagerageje kwegera ubuyobozi bw'iyi kompanyi batemererwa kurenga ku marembo n'uwitwa Octave Nanikuze Liliane secretary muri kompanyi ya China Road and Bridge Corporation uyu Rose Yang yakoreraga, ndetse yewe ngo uyu Liliane Nikuze yamubwiye ko nanabisakuza bitazamugwa neza. Twagerageje kuvugana na Liliane yaba Rose Yang ndetse na Uwimana Julien ahakana ko abazi. Uri Kevin uturuka he? Ndi umunyamakuru nkorera televiziyo ya BTN. Ya BTN? Nene ngo urashaka umuntu witwa Luo Ziyang Li, niba nta makuru ye mwandusha. Umuntu se ndamuzi? Shobora kuba umuzi. Oya. Umukobwa witwa se Julienne Uwimana uramuzi? Oya. Akaba yahise akupa telefone tutamubwiye icyaba twabashakiraga, ndetse inshuro zose twaje kumuhamagara nyuma yani yasubije, ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye kuri WhatsApp yabusomye ntiyagira icyo arenzaho. Ku cyicaro gikuru cy'iyi kompanyi giherereye mu Kiyovu mu murenge wa Nyarugenge, Uwimana Julien avuga ko yasiragiye kenshi gashoboka twahageze tubura utwakira. Rutubuka Emmanuel uyobora umurenge wa Ganga akaba yavuze ko bagiye gufasha uyu mubyeyi bishoboka mu gutunga no kwita kuri uyu mwana. Kono numva twe tutamuzi buriya ni ukukurikirana ntituriya ndo turakurikirana turebe icyamufasha kuko nta byitwari cyose ntabwo ugezaga n'ubuyobozi ahubwo watubwira ni hehe yitwa nde nowahe kugira ngo namenye uko yashakisha. Yitwa Uwimana Julienne atuye mu kagari ka Ntunga mu mudugudu wa Ntunga ya mbere, niho umukecuru wamutoraguye musanze ku muhanda ari kumufashiriza. Okay, turamukurikirana. Uwimana Julien avuga ko akeneye ubutabera ndetse no gufashwa kabone nubwo yahabwa nimero ya telefone y'uwamuteye inda, ngo kuko bose muri iyi kompanyi basa n'abamwimye amakuru. Akanavuga ko anakeka ko uyu Rose Yang Li wamusambanije mu mwaka w'2017 yaba ari no mu gihugu bakaba bamumuhisha. Iyi nkuru tukazakomeza kuyibakurikiranira. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.